Mu mpano abagabo dufite, irari ririmo. Turemye mu irari. Ni ukuvuga ngo mu mpano Imana yahaye abagabo harimo irari. Irari ni impano, by the way, kuko uramutse udafite irari ntacyo waba umaze nk'umugabo. Ugasanga umuntu arimo arakoresha gym, umugore warimo amukubita no ku kibuno, amuterura n'imbavu, akamukora stretch ubwazo zica rubozo. Ibyo uri kuvuga ngo bihindutse iyicarubozo, nabo baba babishaka. Ugiye kubwira abandi bantu nabo bazengereje abagore b'abandi. Ariko hari umugore wawe bari mu kuzengereza ko mbona Uza b'abandi. Ah, okay. None se bo bavuga bakorera iyicarubozo n'uwawe baba barikorera? Ah, ndabivugiye muri Kenya. Uvuze muri Kenya, uvuze insoresore zatamiye amavitamine nizo muri Kenya. Aba bantu bigisha gutwara imodoka. Uvuze ukuri. Aba bantu bigisha gutwara imodoka. Massage yanjye nyikorera ku musozi ngenda, period. Wowe niba ujya bagenda bakakwagaza, Yewe, ntabwo sinjya njyayo ngewe. bakagutiripota. Nzi ko ujya ujyayo muri massage.